twageze muri zone turikwaze nyine nahasanze abantu benshi bahungiyeyo harimo abahutu n'abatutsi ariko hari ukuntu badukoreshaga patronage tugakora patronage ariko barebamo bafite ukuntu nabo barebaga amasura bari bafite abantu bazi kubarebera bagatwara bagafata abakobwa bamwe na bamwe bakabagira abagore babo bagafata abandi bantu bamwe bakabashyira mu ndege bakabazamura bakabajyana bakabata muri Nyungwe bakabamanura ari bazima bwari ubuzima butoroshye nabo muri zone turikwaze rwose urebye se twe twarose tuhava abakobwa barabarongoraga hari nabo nibukaga amazina ariko nayibagiwe abakobwa bamwe muri bo sinzi nimba bakiriho bakabarekura bagendaga indege gahagarara hejuru y'ishyamba bakabarekurira hasi buriya ndahamya ko ishyamba rya Nyungwe ririmo imibiri y'abantu bacu benshi twarabibonye hari abavuga nkababona ko nkabibona yuko nkabyumva ko naho bo bahabaga yenda benshi barahari ariko tukaba tutaziranye ariko imurambi ku Gikongo twavuyemo nukuvuga ngo baradusimburanyije abafaransa baduhereje abanyamerika badushyira inkotanyi Umugwaneza Letitia tugusanze Kacyiru niho tuye yego niho ntuye so turi mu bihe byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 hano mu Rwanda hanyuma namwe muri mu bagezweho n'ingaruka ariko nanone kandi mwarahigwaga ku myaka yanyu mwarokokeye ku myaka twahigwagamo nayo mfite imyaka 15 muri 1994 ariko sinatangira mvuga jenoside yo muri 1994 natangirira imbere gatoya imvuka nibyo byiza mvuka mu muryango w'abana barindwi ariko urumva ndi umwana wa kane data bamwishe n'ubundi kubera icyo kibazo bamuteye icyuma avuye mu kazi je data ntabwo nagira umugisha wo kumumenya mumuna wanjye wankurikiraga yari ari kwibere afite umwaka ubwo nibwo data yitabye Imana dusigarana n'umubyeyi umwe mvuka mu cyahoze ariko mine Shyanda Isave nawe warokokeye oya narakomeje hanyuma rero papa arapfuye apfuye rero mama urumva yaraturuhanye nyine ariko turakura ubuzima burakomeza bigera ku ndunduro bitaragera ku ndunduro 1994 ariko mu ishuri muri primaire baduhagurutsagamo ngo abatutsi bahaguruke kuko utaruzi icyo uri cyo ugatinda guhaguruka ugakubitwa niga mu wa gatatu primaire ndibaza ko twahagurukaga mu ishuri turi nka babiri nibwo umwarimu yankubise natinze guhaguruka kuko ntari nzi icyo ndicyo arankubita mpaka ankuramo runo rwara urwara rwakuyemo n'umwarimu muri primaire nacyo ni igikomere hari ubwo yigeze kunkubita umutwe urahengama neza mama agiye ku ishuri kubaza ibyo ari byo nyine biburirwa irengero akabona icyo asubizwa urumva twari dufite icyo tuzira ariko twebwe tutakizi bigereza ku ndunduro 1994 rero ubwo umuryango wanjye bawutsembatsembye 1994 rero yatangiye ubundi nigaga i Butare ahantu mu Giporoso muri Eyeri i Butare mu mujyi ariko jenoside yatangiye muri vacances naragiye iwacu Isave itangira rero ubwo indege Habyarimana yagwaga bari baratangiye twebwe kuza iwacu mbere y'icyo gihe batoteza indege Habyarimana ikigwa nibwo batwaraga abasaza banjye
bakabajyana ku mabariyeri batazi ibyo ari byo. Kuri ayo mabariyeri niho bamenyeye ko n'abatutsi bagomba gupfa, bakabihwihwisa bikagera mu muryango wa Rwabutogo. Nyine njye mvuka mu muryango wo kwa Rwabutogo. Umuryango wa Rwabutogo uri ku rutonde rw'abagomba gupfa cyane cyane ko nta n'abatutsi benshi babaga iwacu. Yari famiye yanjye niyitwa kwa Sentore n'abaprofeseri bari bahari benshi. Save yindi yari irimo abatutsi benshi yari iyakuri. Save yaho hafi rero nitwe urebye n'abaprofeseri bari bahari. Batangira rero batubwira ko nyine abatutsi bagomba gupfa, barabatoteza karahava. Biza kugeza ubwo bafata famiye babajyana ahantu bita kwa Sentore. Kwa Sentore nabo bari abatutsi bagombaga gupfa. Baratwanika cyane, ariko jewe baza kubamanura ahantu ku cyuzi cyitwa Disha. Icyo cyuzi cyitwa Disha rero jewe niho nabashije kugira ngo ncike. Ndacika nigira i Butare kuko numvaga Isave yenda bikomeye. Naravugaga ninjya muri Eyeri aho Pasiteri marume wanjye Ndamage yabaga, yenda ndasanga biri amahoro, ariko mama yaratubwiraga ati mwigendere. Ndagenda, ubwo byari bimaze gukomera, amatariki sinyibuka. Mbisikana n'abasirikare batwaye onkire wanjye Ndamage, abasirikare bo muri Yesu. Muri Eyeri nyine umugore we yaramaze icyumweru abyaye umwana wa mbere ari ku kiriri. Umugore we yari umunyarwamagana. Umugore we rero yari ari mu bantu badahigwa. Ise yaje kuza aramutwara Rwamagana. Ise amaze kumutwara amutwarana n'uwo mwana wacu. Ubwo nabanagayo na mubyara wanjye twa Munyaneza. Buri wese yaciye ukwe. Nahise ngenda njya mu nzira za Kabutare kugira ngo nze gukomeza ntunguke nanone Isave. Urumva muri Eyeri ntacyo nari nyakora. Twabanje kwihisha kwa Ndandari, ariko igitero cyahoraga kwa Musenyeri aratubwira ngo dufite aho tujya twakigendera. Buri wese acukwe, njye nkomeza inzira za Kabutare. Uwo mubyara wanjye nawe sinzi inzira yakomeje. Ngeze Kabutare nibwo nakubitanye n'umuntu wabo n'amabariyeri nagendaga nyuraho. Yabaga hari n'intera hamwe n'abantu babishe baratwicaza, ariko bigeze ku mugoroba jewe baza kunjyana. Umugabo aza kuntwara witwa Manuel nibwo yambohozaga. Numvise amateka ko yafatiwe mu Bubiligi. Manuel nibwo yanjyanye marana icyumweru. Aza kohereza undi muntu arantwara ariko ntamuzi. Antwara mu Matyazo. Ndagenda nyine uwo muntu nawe urumva yaramuhaye pase. Ibyo tuvuga ubu ngo ni pase. Ni nkawe yaramuhaye pase aranjyana witwaga Paul arantwara. Yaraturanye n'interahamwe yitwaga Budurirahe. Mu Matyazo munsi y'isoko niho. Icyo gihe wahuraga n'abantu bari gupfa, bari kwicwa. Imirambo gusa nyine. Hari aho nageze nsanga hari imirambo bakozemo amasiteri, bakozemo bariyeri, bagakora amasiteri y'imirambo kugira ngo bakore bariyeri. Paul nyine yarambana mva nari nkiri mutoya. Nyuma yaho nyine nza kugeza igihe ahantu Paul yabaga hari bariyeri n'ubundi bica abatutsi. Mbibona Paul nawe n'uwo witwa Budurirahe. Naje no kurwara malariya ikomeye, nkajya nirirwa nicaye hanze mbirebesha amaso. Nkeka ko icyatumye Paul atanyica, Paul yavukaga i Kigali hano ahantu bita Kosimosi Nyamirambo. Yavukaga Kosimosi Nyamirambo. Amakuru naje kumubona nyine bampa amakuru. Ariko ndakeka ubu yarapfuye. Nza kumucika rero
ariko ubwo hagati aho ngaho nsubiye inyuma gatoya nageze mu Matyazo nibwo naje none gukubitana na murumuna wanjye wankurikiraga murumuna wanjye ubwo nawe urumva aje muri eyeri aje kwa nyirarume yego ashaka kuba yarahageze asanga byarangiye ibintu byari bigeze kure kuza nanone gukubitanira nawe mu Matyazo bamuteragirana bamufite nta n'umwe wigeze yereka undi kwa munsi ariko naje gukomeza gukurikirana amakuru ye nsanga baje kumwica mu Matyazo ubwo ngubwo nje kugerageza gutoroka Paul umugabo w'umusiramu niwe wangaruye ndenze kuri iyo bariyeri barangarura banshyira Paul kuko bari babizi ko n'ubundi nde kwa Paul uwo mugabo w'umusiramu ikintu yaravuze ngo banyereka aho njya kwicukurira nta kindi Paul nawe yandekuye baza tuse muramungarurira ngo nkore iki icyo gukora ntimukizi adutuma kujya kwicukurira ariko hari urwobo bari banjyanyeho ngo bandoheyo rw'ahantu bita kwa Mironko mu Matyazo n'ubu harahari bangejeje kuri urwo rwobo barika kutwica nahasanze n'abandi batutsi benshi harimo n'interahamwe abantu bakoraga muri elegitorogaze aho ngaho mu Matyazo nyine nabo bari interahamwe bari bahari bashaka abo babohoza noneho njye ntibanjyana baza kunkuramo mu bajya kwicukurira Paul yamagazeho ngo nicukurire birangira bitabaye umusirikare wo kwa Habyarimana wabaga muri Kangoma i Butare witwaga Nzabirinda Claude niwe wanjyanye Paul mama Paul Imana yarahabaye ni kwihangana nari natangiye kwicukurira arababwira ngo nibamume ngo ajye kunyicira arantwara Claude tugeze imbere gato yarambwira ati ndakujyanye ngiye kugushyira mama ariko intambara nirangira nzakugira umugore numva nangiye kugira ihumure nyine naje kubabazwa nuko Claude yapfuye Claude ntiyigeze amuhohotera na gake yaramfashe arangendana mu mujyi wa Butare yasaga naho ari umusirikare mukuru agenda atanga amabwiriza ariko aho twagendaniye hose nta muntu nigeze mbona yica ahubwo twageze iwabo ahantu bita Impare tuhahurira n'abandi bakobwa Claude yajyanye iwabo tugera iwabo nyine aratwakira ibitero byazajya biza akadushyira mu mapurafu akabahisha njyewe mama we yankunze by'umwihariko atananze akajya nshyira no mu rwina agacana iruhande rwabyo ibihe biza gukomera inkotanyi zifashe igihugu ariko ubwo nari namaze kumva amakuru ko murumuna wanjye we yamaze gupfa amakuru yo mu rugo bandi bo nturayamenya ayo mu rugo yo ntayo nari nkizi abantu nari namaze kumenya ko bapfuye ni wa mupasiteri wacu Ndamage wabaga muri eyeri abo iwacu n'amafamiye yose nta makuru yabo nari nzi murumuna wanjye baza kumbwira ko yapfuye nyine ariko nta kindi narenzaho Claude ngejeje iwabo rero byaje gukomera n'ubundi ndi iwabo birakomera cyane ibitero ariko yari yarihanangirije ibitero byaho ko nta muntu n'umwe uzajya iwabo kunkurayo akajya atuzanira amagi akatuzanira mbese akatwondora bishoboka
byaje kurangira rero inkotanyi zifashe igihugu nyine abantu batangiye guhunga nkababona bacaho bagenda ariko nkabonamo n'abantu b'iwacu Isave bagashaka kunyica bagashaka kunyambura Claude bagashaka kunyambura urumva barahunze Claude afata imodoka y'ikigo araza ahungisha umuryango nanjye ndimo byaje kurangira nyine ngiye Claude ahura n'ibibazo byinshi cyane nuko yari umusirikare tugera ku Gikongoro niwabo bose turi kumwe tugeze ku Gikongoro abantu b'iwacu noneho barasara barababwira hari musaza wanjye wari wagiye muri Kenya no barahari uko data wacu yagiye muri Kenya kera je ntago muzi muheruka yaraje mu Rwanda kudusura nkiri umwana ntabwo yongeye kugaruka baravuga ngo niwe nkotanyi nkuru rero ngo Isave ngo nibanyice ngo ntazabakorera ishyano kandi bari guhunga bari guhunga natwe turi guhunga nyine turi ku Gikongoro byaje kurangira Claude arebye abona ntabwo yazangeza aho kujya Claude rero aramfata anjyana arambwira ngo nenze nimukurikire ndamukurikira hanjyana atega imodoka y'Abafaransa Murambi ku Gikongoro niho ubwo niho yaranyohereje njya muri zone Turquoise Murambi igihe kiza kugera nyine tuza kugaruka tugaruwe n'Abanyamerika batugaruye tugikizi dusanga inkotanyi ubuzima bugaruka gutyo ikizi ni muri Butare n'ubundi inkotanyi ziratwambika ziratwondora baza kugeza ubwo batujyana nyine kuba mu bigo byabo nabanje kuba mu kigo cyabo Ingoma nza no kuba ahantu bitaga kwa Majoro Rugamba yabaga kwitaba nibo abasirikare nibo bamerekeje nge iwacu menya ko ibyo byose imiryango nahuraga n'abantu bambwira ko iwacu bashize ariko nyine byabaye ngombwa ko nigirayo kumenya amakuru yariyo nsanga nta muntu n'umwe usigaye iwacu nsanga ndokotse jyenyine nuko ubuzima bwagenze cya gihe murimo babwira ngo mwicukurire abo mwari kumwe bose icyo gihe barapfuye simbizi nimba hari abarokotse hari umugabo umwe bari baratemye umusore umwe bari baratemye mu musaya nigeze kumubona ino yitwaga Venuste ntabwo nzi amakuru ye nayo ifite nimero ye ariko ubu naramubuze waje gusanga mu rugo nta muntu n'umwe wasigaye nta famiye yanjye yose nta n'umwe wahasigaye gusa kwa data wacu harimo mfiteyo bakuru banjye bo kwa data wacu icyo gihe bo babaga i Kigali Jenoside yabaye batabibutari batanahaheruka yari yarashatse ari kumwe na murumuna we nibo baba i Kigali nabo ariko iwacu nta muntu n'umwe wari wahasigaye hanyuma ntekereza ko umaze kuhagera ugasanga bose barapfuye hari abemeye ko babishe bagize uruhare muri Jenoside mwari muturanye hari umuntu umwe wanyemereye ariko anyemerera atinze nabwo abivugishwa n'inzoga yitwa Kizito Kizito niwe wabimbwira arambwira ati twahuye yasinze nagiye i Butare nyine hari umupapa twari turi kumwe nawe utuye i Butare amugurira izindi nzoga kugira ngo atubwire tubwira ati Abanyesave ukuntu bayihakana uriya muryango n'ukuntu wanganaga ese bariyishe arabivuga nyine abivuga byose ariko kubera inzoga ariko ubundi mu buzima busanzwe nta Munyesave uremera ko yishe abantu hanyuma hari ukuntu bazaga gusaba imbabazi muri Gacaca wowe se ntago yaburanye muri Gacaca
njyewe ntabwo nigeze mbasha kujya muri Gacaca kuko jenoside ikirangira ntabwo nabashije kugera iwacu. Naratinyaga kuhajya, mbishobojwe vuba urebye. Mbishobojwe vuba rwose. Ibyo kumenya iby'imitungo y'iwanyu niho ugomba kubikurikirana warabyihoreye? Narabyihoreye. Na n'ubu narabyihoreye rwose. none harimo nde mu matongo? Mu matongo hari umugabo uhahinga ariko ni mukuru wanjye wahamushyize. Njye sindazi, njye narabiretse ibintu byo kujyayo. Umukuru wawe arahari? Ubu njyayo gakeya, wo kwa data wacu arahari i Nyamirambo. Nta mateka yahariya azi, ntabyo wamubaza. Nyine aragenda agashyira, yaragiye ashyiramo uwo muntu wihingira gusa kugira ngo hataba amatongo. Hanyuma ugarutse ugasanga abantu b'iwanyu barashize, ubuzima bwakomereje he? Ubuzima bwaranze kuko nagiraga ihungabana rikomeye. Najyaga nshaka kuba jyenyine, sinumvaga ko ndi umuntu ushobora no kubyara ngo ndebe umwana nk'ikiremwa cyanyitirirwa. Numvaga jyewe ubundi mu buzima nta muntu n'umwe unkunda, nta muntu twaganiraga ngo mbe namubwiza ukuri ibintu byanjye. Mbe numvaga nshobora nazamuka nko mu giti kirekire cy'ubushorishori ngo mvuze induru, nkumva mbese numvaga bifite uburemere utakumva nyine bigeze mu mutima wanjye. Nta muntu numvaga mbese nkunda, nanjye numvaga ntawe nkunda. Ariko hari umwana ndanamuruta, namwita umwana ndanamuruta, we nyine yaje kongerera impuhwe nk'umwana w'umuturanyi n'iwabo ntibahizwe. Arambwira ati mbabarira tujye kwiga. Jenoside ikirangira 95. Ubwo waje kigiye wagaye? Icyo gihe nyine nari Butare mu mujyi. Yitwa Patrick, n'uwo ahantu bita kwa Nkunda Bagenzi, n'umwuzukuru wabo. Arambwira ati mbabarira tujye kwiga. Ndabwiye se Patrick, nkawe ufite ibyo wigira, cyafite umubyeyi bacyafite, nkanjye ndigira icyo atari ibanga. Nari nunzwe n'amarira mu ncamake. Patrick aricara aranganiriza, ndabimukesha kuba naragize n'ubuzima buriya nabashije kujya mu ishuri. Ajya kunsabira ishuri aho basaza banjye bigishaga. Bari abafurere b'abazungu. Basaza banjye ni naho babiciye. Uwitwa Mabure niho yapfiriye, n'uwitwa Antoine wari warokotse ariko nawe yapfuye vuba, yapfuye 2003. Patrick njyana mu ishuri, bambonye bati iga rwose nta kintu bazwa. Basha kwiga ariko nkajya mbona simbyibonamo kandi nize ndanatsinda. Ariko mba jyenyine, twasohoka nkicara jyenyine. Nari umuntu w'ingunge cyane. Nshimira ni matrice wanjye witwaga Jeanne. Jeanne niwe muntu wabashaga kongeraho tukaganira, akanganiriza, akamba hafi. Nta wundi muntu. Abandi bana bacitse ku icumu bose twatungwaga n'amarira. Ariko byagera mu gihe cyo gutaha vacances tukaguma twebwe mu kigo. Twari abana nka bane. Nibukamo witwa Chantal Mukanaganda, inshuti yanjye cyane. Ariko bo nyuma baje kubona imiryango yabo, baje kubona imiryango baragenda. Imiryango yabo baransiga, ariko nanjye nisubirira mu bigo by'abasirikare, nibanira n'abasirikare. Nibwo umugabo yaje kuhansa, nibwo naje gushakirwayo mu kigo cy'abasirikare. Shakiweyo ndanashyingirwa. Ushingirwa umusirikare? Yego. Naranashyingiwe, nasezeranye imyaka itageze ariko narasezeranye. Ariko ndakomeza ndaniga nyine. Aho Isave, ubu hitwa muri Saint Kizito. Urumva ubonye umugabo, ngira ngo ubuzima buhise buhinduka. Umuntu wese yabyumva kubera ko ubonye umuntu kwitaho, ariko umutima wo gusubira iwanyu neza neza urawubura. Narawubuze. Wabuze urupfu bapfuye? Bonzi bamwe bagiye mu cyuzi babajyanye, babaroshye mu cyuzi cyitwa Desha. Abenshi niho baguye, ariko
nka musaza wanjye nakurikiraga sinzi urupfu rwe na karumuna kanjye gatoya ka bucura kitwaga Gisele na makuru yenzi n'icyo cyose bavuga ko mama yahezemo abandi bararerembye hejuru babasha ngo kubakuramo ariko mama aracyarimo na n'ubu cyose yego baramubuze umubiri we barawubuze ubu mu bantu bawe bose bageramo 8 ngira ngo hari baba ari 8 nkurikije uko mwavutse abapfuye umuryango wawe umuryango wanjye warapfuye pe n'igihe wasigaye jyenyine abavandimwe bawe bose barapfuye muri jenoside nta numwe wigeze arwara ngo tumushyingure babishe muri jenoside harimo na mama nta numwe washyinguye urumva na papa n'urwo rupfu yari yarapfuye nyine ni nk'urwo n'ibyo byose ntabwo wagize amahirwe yo kubona ubushyingura muri bo nta muntu n'umwe nashyinguye ariko ejo bundi muri aba bantu babone iyi mibiri yabonetse Ingoma harimo murumuna wanjye ubu ngubu twari kumwe nyine yitwa Chantal tuzabashyingura ejo bundi ku itariki 30 itariki 30 nibwo muzajya gushingura Isave oya Ingoma niho umubiri we wabonetse ngira ngo usibye bura ku ishuri ko wiguganga rimwe na rimwe ariko hari abana bonaga mu kigo bakunze kugira ibibazo bya trauma kubera ubwo buzima bwo kwibuka ibyababayeho wowe ntibyakubayeho byambayeho cyane twebwe byanatubagaho kuko ikigo twigagamo twahuraga n'ibibazo byinshi cyane wasasa wajya kuryama ugasanga inshinge mu buriri ugasanga inshinge mu buriri wajya kuryama zikakujomba ukabyuka ukazikuraho ukabona ko ibyo byose 9/5 byari ibintu bikomeye n'abana bari abagome sinzi nimba ari ababyeyi babo babocyaga no kwiga iwanyu kandi numva navukaga Isave nkaniga Isave no kwiga iwanyu byari bikomeye ntabwo rero byari kubura benshi bateye intambwe basaba imbabazi hari n'abagize imitima ikomeye banga gusaba imbabazi harimo n'ubugome bakomeje ubugome bivuye n'ababyigisha abana babo ariko turiho turaganira nk'umuntu wabibonye n'amaso yawe kandi ku myaka 15 wari mukuru nari mukuru ubutumwa ushobora guha abantu bagifite ingengabitekerezo ubutumwa ushobora guha abantu bagifite ingengabitekerezo harimo ababyeyi batoza abana babo ibyo ngibyo harimo n'abana babibyirukanye na n'uyu munsi bikibarimo kandi bari kubyiruka jewe nkurikije u Rwanda rw'aka kanya mbona umuntu ugifite ingengabitekerezo atazi yava ntazi naho ajya icyambere cyo turimo turava mu nzira turi gutambuka iyo wicaye uganiza abana bawe ibintu by'ingengabitekerezo n'ubundi buri kububaka nabi nabasaba kurera abana babo neza kuko twebwe twaratambutse rwose ubu ndeze umwana wanjye nabi nasi ejo bugacya napfuye nasiga niyiciye umwana kandi nishe n'igihugu ntacyo bimaze rero hari abagifite ibikomere bagikomeretse harimo n'inkovu ku buryo yaguye ati njye nta nubwo niteguye gutanga imbabazi kudatanga imbabazi nacyo ni kimwe mu bibazo kudatanga imbabazi gusa natwe dufite ikintu kitubabaza cyo gutanga imbabazi tutanazisabwe nkanjye ku giti cyanjye numva nararuhutse ubundi ntabwo ari uko nari imeze sinashoboraga kuba nakuganiriza kuri iki kibazo ariko kuba mbasha byo nari nateguye nkubwira byinshi nanabyibagiwe ni intambwe nateye pe ni ikimenyetso cyo gukira ni ikimenyetso cyo gukira kera nkanjye sinajyaga nicara ahantu umuhutu yicaye urumva nanjye nari ngifite ikibazo ariko iki gihe aka kanya ni inshuti zanjye aka kanya ni abavandimwe nibo mbana nabo kandi mbona ntacyo bitwaye pe wumva gutashaka kwicara ahantu yicaye barankundira tukabana pe numvaga ntanabishobora no mu ishuri no mu ishuri nabaga mfite intebe ya jyenyine rwose ariko ubu warakize nasangaga rimwe na rimwe biri kuntera icyangiro byabaga biri kuntera n'icyangiro rwose nkumva nanjye nakitekerezaho nta bwenge nagiraga bwo gutekereza nakwitekerezaho nanjye nkabona ndi gutatira igihango cy'umuryango ababyeyi barabanye kugeza igihe nta bana ariko ubwo n'inyuma
ni nyuma kuko nagize umugabo umba hafi nagize umugabo umba hafi akakumva akanyumva akaguha umwanya we umugabo wanjye yari afite famiye n'ubwo famiye zirahari we yavukiye hanze yavukiye muri Kongo bari bafite umuryango mwinshi ariko nza kugira igikomere cyo kugira umuryango nawe utankunda iwabo umugabo ariko nta kindi nashakaga kumbana n'umugabo neza umugabo twabanye neza nta kibazo yaje gutabaruka nawe umugabo wanjye ararwaye bikomeye yagize ikibazo cy'indwara amara n'imyaka 14 ni nabyo byanshubije inyuma akiri mu kazi arwara imyaka 14 yaje kuva mu kazi akurira indi kampani aba umuyobozi wa kampani yakoreraga hano Kimihurura ariko aza kurwara cyane ajya mu Buhinde kwivuza biranga imyaka ingana gutyo kamemu nta muntu ufite uhamagara witabaza ni wabo batanyumva byashubije inyuma ni nkaho mbese nariyubatse pe ariko ni nkaho nasubiye inyuma ni nkaho ndi gutangira ubuzima ariko birimo yagusigiye abana bangahe yasigiye abana 3 bameze neza nta kibazo nawe kureba abona kumeze neza nanjye undeba ubu ngubu ukurikije mu gihe yitabye Imana 2019 ukurikije igihe yabaga imyaka ishize ntabwo nari imeze neza ariko ubu meze neza numbona byarahindutse tugana ku musozo hari benshi bagikomeretse hari benshi bagifite umutima wo kutavuga ko utabona uwo mwanya hari benshi atumva ko bikwiriye ko yanaganira n'ubwoko bwamwiciye n'ubuhe butumwa wamuha ukurikije uko wagiye ukira arabanda ashaka kuganira ngo yumve yabiganiraho njye nabifashijwemo n'amasengesho yego ntabwo ari umuntu narebeyeho ntabwo ari uko natunze bya mirenge ariko igihe cyarageze jye bundi mvuka mu muryango w'abakatolike jenoside ikirangira numvaga ntajya mu kiliziya njya mu barokore ndanabatizwa yemwe ngeze mu barokore naho biranga pe najya ndeba abantu bansengera nkabona ntabwo bihura ukabona niba abantu udashaka kureba nkabona ntibihura rwose bavuga se nk'uyu aransengera ngubu yarabaga mu Rwanda we nibasanga harisha abantu arandamburaho ikiganza cyakarabye amaraso ari umwicanyi umutima wanjye ukabimbwira gutyo ariko biza kurangira nyine nanabivuyemo bivamo ariko nyuma yaho umugabo arwaye babandi wa mupasiteri wambatije n'abakristo be nibo bambaye hafi bakajya baza bakamfasha gusenga n'icyo byose banza gusubira muri mudu y'amasengesho ubu meze neza nta kibazo rero bene uwo muntu namugira inama yo gusenga ntabwo yakwizera iby'isi ngo yizere umuryango cyangwa yizere umugabo ntacyo kwizera gihari uretse Imana yo mu ijuru cyane cyane ku muntu wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi namugira inama yo gusenga rwose benshi baravuga bati inkotanyi zarakoze inkotanyi zo ni ubuzima pe uzishimira ku ruhe rwego jewe mukuru wanjye nawe mfite mukuru wanjye witwaga Gloriose Gloriose yari umukristo cyane yaririmbishaga no mu kiliziya Isave Gloriose yapfuye atabonye inkotanyi birambabaza yapfuye atashakanye n'umugabo w'inkotanyi birambabaza kuko Gloriose ni mwe mu bantu bavuye Butare baza kureba inkotanyi muri Senate kubera kuzikunda yego nanjye rero njya gushaka umugore w'inkotanyi kwasaga nko kusa ikivi cya Gloriose inkotanyi ndazikunda n'ubuzima bwanjye njye ndivuga ku giti cyanjye kuko niyo ntabyarana n'umugabo w'inkotanyi nari kugira agahinda gakomeye ntari gukira ndazishimira ku rwego rwo hejuru ndiho kubera bo n'Imana urebye dusubiye inyuma gato wenda wavuze ngo warababaye kubera ko Claude yaje gupfa wamenye ko Claude yapfuye urupfu rwa Claude naje kurumenya aratambuka nta kibazo twakomeza ntacyo urupfu rwa Claude naje kurumenya
ko yaje kugwa muri Kongo umenya yarishwe na Macinya. Macinya Ndumva ari Macinya yamwiciye muri Kongo, ariko mbyara umwana wa mbere uriya umukobwa wanjye witwa Nesa. Namubyaye umugabo wanjye adahari, mubyarira mu nzu ndi jyenyine. Abasirikare baramfasha bangeza kwa muganga, ariko namaze kubyara umwana kwa muganga i Butare nagiye kubona mbona sinzi umuntu wabwiye nyina wa Claude. Nyina wa Claude we yaragiyeho. Mama Claude yaragihari. Mama wa Claude urumva nyine jye sinari muzi. Ntabwo nari mbizi ko agihari. Nashidutse nsanga kwa muganga nangemuriye ambaho nk'umubyeyi. Nababajwe n'ukuntu njye n'umugabo wanjye twapanze kujya kumusura. Waramutekereje inkuru yose? Ngura igitenge nshaka utuntu two kujyana nyine ngo nshimire umubyeyi. Tugiye dusanga yarapfuye, hashize nk'icyumweru apfuye. Ibyo najyanye bihereza abashiki ba Claude, ubuzima burakomeza. Pole n'ukuri wahuye n'ibibazo, abantu bakugiriye neza benshi baragiye, ariko bashiki be turabanye, ndabasura nta kibazo. N'inshuti yenda ubusimperukayo, ariko bashobora no kuba kureba iki kiganiro. Oya, ni inshuti zanjye pe. Babandi ba mbere ya Claude bagufashe bakagutwara, bariya bantwaraga bambohoza, ntabwo bantwaraga by'impuhwe. Nta mpuhwe bari bafite, kubera ko icyo gihe babonaga umwana w'umukobwa ukiri muto bakabona ari mwiza. Oya, kirya gihe barabohozaga, ntibarebaga, ntibitaga, baravugaga ngo barebe uko Umututsi asa, bagahera ku babyeyi bacu natwe abana. Nta mpuhwe bari bafite rwose. Hashimwe Imana yakomeje kuguhagararaho, ukaba uri umubyeyi. Ngira ngo ubu noneho ntabwo warangiye uriho. Ntabwo narangiye. Warashibutse. Mfite n'umwuzukuru. Ufite n'umwuzukuru. Ufite n'umukwe. Ufite n'umukwe. Ndabishima Imana. Mukazanazaza cyane. Ari ibyo Imana yakoze. Izakomeza ibimfashemo. Izakomeza ibigufashemo. Rero Imana igumugisha, wakoze kuganiriza benshi. Ngira ngo hari benshi wakomeje iki kiganiro. Watumye nabo bumva batinyuka bakavuga. Iyo umuntu avuze arubwo aruhuka. Yego. Imana ishimwe ko yaguhaye n'umugabo mwiza ubasha kugutega amatwi akakumva. Hari abandi bitakundiye, ariko Imana ishimwe ko byakunze. Nubwo igihe cyageze kamwisubiza. Yego. Ngira ngo mu isi niko bimera, natwe twese turi abagenzi.